Baby, njye nakubwiye ko bitakunda pe. Ntabwo nazi igihe ni kure kandi urabizi nawe. None se ubwo urumva bibaho koko? Twe twaravuganye ko tuzabanza kujya ahandi. Ngo wese uyobewe ko twari twaravuganye ko tuzabanza kujya ku Gisenyi? Ah baby, wajya ureka kungora koko. Ngaho nyine igira uzaze tubivuganeho mbere y'uko tugenda. Komera. Byajya uraho. Ah, uraho uraho. Umeze neza? Ah, sha nakomera neza nawe. Amakuru y'iminsi, wavuye i Kigali ryari? Navuyeyo muri iyi minsi. Wavuye muri ino minsi? Ko ntabwo nageze nkubona. Cyane naraje no kugusura nawe nkakubura. Ntabwo nari ndi mu rugo. Wavuye hajya ngo kwa kangahe? Naje ryari hari iminsi kuwa kangahe? Kuwa gatanu. Naje kuwa gatanu. Waje kuwa gatatu, kubona hamaze igihe. Namaze iminsi ariko. Yesu umwami, wabaye Usibye umusaza ko n'ukuri. ibihe ntabwo byangendekeye neza mwana. Byagenze bite? Ko mbizi ko habaye amafaranga, ubwo uragira ngo utangurire Jado, ndakuzi. Amafaranga yo ndayafite, ntanakugurira nta kibazo. Ahubwo wa musaza Rudigo si umuzi? Rudigo ndamuzi. Wa mukobwa we none. Wa mukobwa we. Ngire gutya njye kumusura. Naramukunze. Ako umva se, mu minsi yashize nigeze kubyumva bavuga ngo murahitinga, ngo niwe usigaye utereta. Ariko umva noneho ukuntu byagenze. Nagezeyo nyicara, igisaza kibe gituye ubwatsi. Hoya se. Asange ndi mu nzu. Ntese ikibazo kibigiye? Aba yaritakumye aritakumye. Ashingiye kuki? Ngo iki gisaza, ngo iki ibi Iki? Ibitutsi byinshi. Rudigo se? Rudigo uriya Si ubwo nturi musaza. kumuharabika, kuko Rudigo ko asanzwe agira umutima mwiza. Ariko iki kigabo nacyo cyagiraga umwanda. Yewe yewe we. Meze bite se man? Ni sawa musa. Wigira ikibazo, wigira ikibazo. Komera cyane. None se man? Iyi Iyi nkweto se ngo bimeze bite? Ay, ni inkweto iri ku isoko. Iri ku isoko se? Cyane. Nubwo iri kunuka bwose. Oya, ntibigukange. Yajyamo da. No minuko. Angahe? Twayambukije inkweto, twayambukije inyanja z'Abahinde, imvura iratunyagira, amazi ajyamo. No si inkweto ndaguha Inkweto igwara Iyi injagwe. nkweto ndaguha angahe? Iyi nkweto se? Igicupa. Udata Ariko ufite isogi. n'iziri bora. Oya, ziri oya, ariko oya wikifungure. Oya, wowe gira. Wibyifunguriye Wowe abanza amafaranga. Tubanza tuvugane iby'izi nkweto. Tuvugane izi nkweto. Ukuzitwara nzi. Oh, ntacyo bitwaye. Ni injangwe y'inyanja yo muri Titanic. Titanic. Tetanus, okay, twagiye. Izi nkweto ndaguha amafaranga angahe? Izo nkweto rero ugiye kumpa 30. Ibiceri. Inkweto ifite uruhu wagira ngo ni umukati basonyoreho neza neza. Shaka mu by'imikati bro. Ese reka nkubaze, iyi nkweto imeze ute ifite isogisi, umva wihumuze nawe. Ego nyine birimo kunuka, ariko nakubwiye ko ari injangwe bro. Oya. Ibyo nimba utaragura Amafaranga nimba amafaranga utaragura. ndaguha urumva ureka nuko muri sizo muba mwibye i Kigali. Ebye Kigali nawe uzajya uzibese kuje kugura ibijura. Nyine umva nkubwiye izi nkweto amafaranga yawe ndaguha. Urumva amafaranga y'ibiceri 300. Nyine shyiramo isogisi ryanjye nigende. Ibiceri 30 gatanu Magana konkoye. atatu. Tunzi baho. Mpereza nigende. Ubu se ndamuharabika ngo mbyunguke n'iki? Gwiki? Uzi ukuntu nahavuye n'inkoni zari zigiye kuzamo. Nese ngo ikibazo ni uko uri kumwe n'umukobwa wawe, cyangwa ikibazo ntabwo nzi ngo ni ibiki? Ngo ntago nshaka, ngo sinaba umukwe we, ibiki n'ibiki, ibigambo byinshi bidafite shinge. Nahavuye Mbese mbabaye. umukobwa nimba agukunda hari ikibazo? Wenda umukobwa we rwose, ariko nawe sindabyizera neza. Oya se Hari kandi. igihe rega siko yaguhindura buriya Oya, ntawamenya. ntabwo umva, ntabwo se ashobora kumurinda nimba ubona agukunda by'ukuri. Wowe ahubwo ubwo ukundana n'umukobwa nta kibazo, ntuzabigireho impungenge. Umva, ndi kujya imbere hariya gatoya rero. Ubwo ngira inama mbigumemo? Hoya, bigumemo, kubivamo n'iryo kosa rikomeye. Nkomeze mukunde? Komeza umukunde n'umutima wawe wose n'ibihaha n'impyiko. Gukundana n'umukobwa sha sebukwe wawe Nese se atakwiyumvamo. Nese Ko kuta nese bigoye. niwe uzatunga. Aha kankomeze ngerageze. Umva. Ubwo hariya turi buze guhura ku gicamunsi. Turi bwongere duhuze. Ase bro, wajya ureka amahane. Njye naguhururiza irondo kandi utazananyinisha cyangwa nkagutera amabuye. Uruzi irondo. Aha. Izi nkweto ntubimuteye, mbwira ujyane rumwe turebe aho turahurira. Kankwereke. Mbese ubundi nyereka fagitire wagureho izi nkweto. Ese ibyo birakureba? Ntabwo bindeba. Kugiye kuzigura. Ntabwo Oh, ah, bindeba. buretse nkubaze. Kugiye kuzigura ngenda guhiye fagitire. Mu gihe Wewe uragera hariya hirya ntabwo baragufata Ariko nk'umujura. okay, noneho basi reka tujye izi nkweto turasura yemera. Ntayo nafashe. Igiciro cya make nangahe wishyura? Senkisi, mpereza amafaranga senkisi. Gira faster kandi. Senkisi. Amafaranga tuba tuyafite, inkweto zambutse inyanja y'Ubuhinde, ibiki n'ibiki. Senkisi. Urumva harimo n'agaparufe. Bo. Ni gatoto wita isogisi. Madamu arabona ibyo guhinga ni agaswere nyine. Nanakongeje noneho nkwereza n'ibisogisi uzajya ubyambaranamo. Senkisi, ku nkweto yashishutsemo imbere ubu ibi ni ibiki? Wanyishyuye cyangwa ukamereza inkweto zanjye nkigendera. Nyeka ni boro mano ndagura izi ndazishyura ntacyo. Kwishyura sha. Nta kindi. Senkisi, nta kindi kintu wagurisha? Oya. Ubwo uguze iyo bora. Ewe, kamenya bitatu matugura n'izindi. We, izi ntabwo ndasikugurisha. Kuri senkisi ukuntu umeze ntabwo nakugurisha izi. Reka reka. Mfitemo kandi. Reka ndebe nazo. We, nakujya amafaranga menshi mwana. Nakubwiye ngo nyishyura nigendere. Nyishyura nigendere. Wese aba afite uburenganzira bwo kugurisha ibyo ashaka ma. Ntago yewe njyewe udufaranga urimo kuma ntago twatuma kabisa. Akira. Ko ufite inote sha. Mperezamo icyayi. Mperezamo icyayi. Yako se wahingiye wanturiwe. Fata man. Yose ni amafaranga sha. Izi nkweto zo nzigura inkwishyura angahe? Inkwishyura angahe? Mbonye ufite n'ibifaranga ariko ntago nazikugurisha sha. Yenda. Ndasira gusa. Ibyishimo byose biva kuri wowe, wowe Imana, kuko ni wowe ubiteka. Yawe, cyangwa jamais c'est moi. Aha. Bo, uyu munsi turajyana. Ayaye, ibyishimo byandenze. Yawe, yawe. Yo! Uze muraho neza. Muraho nzozi. Yego. Gira roho mutagatifu. Kuri twese muze. None se umukobwa muze wanyweye? Oya. Ni ukuvuga ngo kiyankoro hari ukuntu tuba twuzura roho w'Imana. Ngaho nyine ese amakuru ya mugeni. Umukobwa wanjye. Nese muze ntabwo wavuga utikaraze gutyo. Uno oya kiyari vandarateri. Diabete somwa. None se amakuru yiwe ntarabona umugabo. Umukobwa wanjye se. Ariko rwose nawe ndodorasetse. Umwana w'imyaka 18. Ariko n'aba 18 bari gushaka. Reka. Ntabwo byageze bibaho. Ntabwo mperutse niyo mpamvu nakubazaga amakuru ye, nayo ngize ngo yarashatse da. Mbara naramubwira rero wa mukobwa we rero. Nubwo ariko maze amakuru ya mugeni. Urabona ni umwana mutoya. Sibyo? Afite imyaka mikeya. Nta gihe cyo gushaka. Ari mutoya cyane da. Yego mama rero. Abandi bana bose twiganye ngira ngo ntibashatse muze. Uretse ni nkaho ngira mugenzi dusigaye gusa. Iwanyu se? Hoya n'abandi bana bose twiga. Iwanyu. Yego mama rero bose barashatse. Umva njya barankubwira njya muze Herodiko. Ni ukuvuga ngo umukobwa wanjye igihe cyo gushaka ntabwo cyari cyagera. Ubwiza ukuri. Nese ubwo nta bazajya baramurambagiza. Bagira bate? Ese muze wanjye witwara neza koko. Ariko wewe ntabwo urimo kumva ibyo ndi kukubwira. Buri gihe niko uhora wasinze. Ariko si mukuru. Wowe isiko arananiza nawe unaniza. Ubaye iki se kandi? Oya koko mbwira. Isiko agere kunyirukankana n'imijugujugu. None nawe bigiye kubuko. Wamugize ute se? Ubwo se uriyibagije. Iki se? Uriyibagije aka kanya. Mwese Jado dupfuye iki? Abakobwa bobo we. Ni abakobwa bobo ndababonye. Ubwo wibagiwe ukuntu isiko naje iwanyu akanyirukankana n'ibibando. Kuko mana yakuzizaga iki? Nana nawe uraho ngaho ngo ndaguhamagara ntufate telefone. Mwese papa ni jewe. None se kuki nkuhamagara ntuyifate? Ubu guhera mu gitondo naguhamagaye inshuro zingahe? Reba. Ni inshuro zingahe? Ubu ntabwo zigeze mu nshuro 15. Jado ntabwo nari mfite phone rwose. Wari wayitaye, wari wagiye. Yari yagiye mu musarani. Yari yagiye kwituma. Sha, weho nasiko mura. Ariko amaherezo n'ubundi y'imbeba. Nawe urarengera imitimbe se irambagiza abantu. Ntabwo mama none se ngo ndakubeshya. Imitembwa kaze hagatengamye udashaka umukobwa wawe. Oya se kandi. Ako narumvishe muri hari umuhungu wakundanaga n'umukobwa wawe nimba ari iwe bari Jado. Ino misi yaraje nkawe urekane n'iyo mitungo iyo mitungo yo nushaka uzayihorera. Cyankoro ni ukuvuga ngo Hasi muzi wanjye witwara Uretse neza. gato nkubwire. Izo mbaraga zinawe tuzikura. Nawe urabizi se? Niko nzozi. Dore yanjye jya ruvuze. Tuvuze Jado. Jado se ni ingegera. Wa wundi wa musore. Wamuze uzi ko yavuye i Kigali, uzi amafaranga afite. Uriya se? Nawe uragira uti ingegera. Ariko nawe uretse n'ubundi yambika hasi tukamukobwa. Buriya gafite amafaranga. Kanizere ko atari we wita nk'umutima. Ubu se umukobwa wanjye yamujisha yamukura hehe? Yaraje ngaje gutereta ngo umukobwa wanjye ngo yange ibiki n'ibiki. Ntabwo ngo ntibishoboka, ntibishoboka. Hasi ubwo kuko waramwirukanye bya nyabyo. Reka abantu b'inyegera bahariya b'inzererezi. Ariko ntabwo ari inzererezi. Apo. Njye mbona atari inzererezi. Umuntu yaraje nshaka umukobwa wawe atagegeze ukundi. Sinamubwiye ko umukobwa wanjye urumva gikwerere karabo gatoshye urabyumva ntabwo ushobora kumubona namuhenda. Yewe muze ndumva rero bitoroshye. Reka nigendere pe unsurize uwo mukobwa wawe. Ndamusuhuza. Ndamusuhuza. Nihe? Ni mu mwobo. Iyo migani se kandi. Kangende. Nzemera njye no kukuraguriza.